ariko condom ni fresh kabisa. Yeah, ni fresh kuko ituma twirinda indwara zitandukanye zandurira ahantu. Nyine ntago wabyumva ko ari akazi. Akenshi mbipfa n'abantu ku buryo maze gutandukana n'aba boyfriend bagera muri boyfriend bangahera bagera muri bane dupfa ikintu cya video birababaje cyane. Yana ihangane basi. I'm ready to go, man. You're ready to go, and you know what is going down right now. Yeah, this is Freemax TV. Big up to my people. Mwese murimo kurikirana Freemax TV. Aho muri hose ndakeka ko aya masaha gakanye mukamumeze fresh kabisa kandi mukamurimo kurikirana Freemax TV. 5 kuri 5 cyangwa 5 kuri 5. Tukaba turi kumwe, my name is Back T and this is Freemax TV. Remember to subscribe hariya hasi handitswe subscribe. Gakandeho kari mu mabara y'umutuku. Puff. Ku ruhande rwaho hari inzogera na kandeho teach like that and then everything is gonna be alright. Uyu munsi reka ngubwira akantu kamwe. Sometimes ushobora kuba wakoze ikintu, wakoze akazi kenshi kagukomereye, ariko nyuma y'ako kazi uba uko ariko kose ushobora kuba ufite umunaniro ukajya kuruhuka. Iyo ugiye kuruhuka ugomba kwibuka ko ugomba kuruhuka amasaha makeya agenewe. Ruhuka ari abandi bajye bakaruhuka umunsi wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, wa kane, wa gatanu, bakibagirwa ko bagomba gusubira gukora kugira ngo bashake ibindi byatuma bananirwa. Uziko inoti zituma unanirwa kenshi no kuzirya sometimes biba bigoye. That's what's up, man. Let's go to the topic. Kuko ariko kose munsi tukaturi kumwe n'umusisi umwe akaba yitwa Stina, tukaturi kumwe muri camera za Freemax TV, the one and only Stina. Nguyu hano ibyo akora aje kubwira mu kanya gatoya. Bimeze gute Stina? Meze neza cyane. Wowe umeze ute? Nje meze neza. Ndakubona urasa neza. Looking good. Yellow girl. Umuhondo, skin, uruhu ni umuhondo, imyenda ni umuhondo. Mba ngomba kwambara ibintu bisa n'uruhu rwanjye. Juice ya kayoga ni umuhondo, usibye ko ifitemo n'agafuro. Kano ni kaba na kaba kurambere. Agafuro. Ni neza cyane. Juice ya kayoga se bimeze gute? Sha, ni fresh, ndumva ari bon. Ubu fata tungaye ku munsi. Tubiri duhagije. Ukaba umeze fresh. Yeah, umeze fresh. That's a sap. Suza basi bariya barimo kurikirana Freemax TV. Hello. Okay, straight up tukaba turi kumwe na Stina. Stina ibyo akora ni ibintu byinshi bitandukanye, ariko reka tumuhe umwanya atubwire Stina ninde. Stina ni umukobwa. Umukobwa mu video queen. Yeah, nagiye mu ma video atandukanye, naramamaje, ndi umu acteur, ndi muri industry yo mu Rwanda by the way. Yeah. So Stina nk'umu acteur w'amafilime, Stina nk'umuntu wamamaza, urumva ibintu bitandukanye. Iyo wamushatse muri publicity ni vuba vuba. Stina ni wa mukobwa w'umu video queen hano mu Rwanda. Reka dutangire kuri mukwamamaza. Ese mukwamamaza biba bimeze gute? Mukwamamaza hari igihe we uvugana nyiri kampani, hari n'igihe uvugana n'uwadirinze nayo, biba bitandukanye. Iyo uvuganye na nyiri kampani we akuzanira amafaranga mwavuganye, iyo uvuganye n'uwadirinze waguhemba yashaka. Ya nuko biba bimeze. Akazi se ko kwamamaza biragenda neza? Biragenda neza, ariko hari n'imbogamizi. Kubera ko iyo uvuganye n'uwadirinze na boss nyiri kampani, hari igihe aguhemba rimwe ariko we
buri ko video kinwa ku ma TV akajya hembwa we yaraguhembye rimwe gusa rimwe gusa niyo mbagamise basa kugira ngo ugomba kwibagirwa eh kwibagirwa ariko ukajya wibona n'abantu bakabona kuri umustari imyaka bakabona uri umustari bakajya kugatawa aragafashe tugurira akantu kandi wayamaze kera nuko kubona ku mashusho gusa so izo ni mbagamizi zikomeye cyane byigeze bikubaho cyangwa nge byambayeho Byagenze gute nge naramamaje hari hadiri inzu ndi muntu abona ko nakora muri iyo diri yakoze then aramvugisha turavugana ndakora ariko arampemba n'abandi ariko nyuma we twamamaje abezi atandatu kuri RTV ariko we yarahembwaga twebwe twarahembwe rimwe gusa muri ayo mezi yose we yakomezaga ahembwa babyeyi bacu babona twaramamaye bakatubaza se mwana wanjye meze bite nkavuga ati byararangiye kandi tukikubona nyine biba ari ibintu birenze kubisobanurira abantu n'inshuti kuko baba bakikubona wamamaza ukagira ngo uracyari guhembwa kandi byararangiye birababaza foreman birababaza cyane abo bantu bashaka kurya imitsi cyangwa imbaraga zawe wowe nk'umuntu ukora amapabriste urababwira iki cyane ababwira cyo nuko tuba twafatanyije kandi akeshi nitwe twebwe mbaraga bashora muri ibyo bintu bakora ikiza nuko bareba imbaraga dushora mu kintu mu gikorwa turi gukorana bakaduha agaciro bakababwa ati uriya muntu nubwo namuhaye ibihumbi 100 ejo bundi ubwo uku kwezi impembwe reka mese nkana gure n'isabune yo gukaraba n'amavuta byiza cyane bagiye babitekerezaho okay so reka tukomeze hano mu kwamamaza n'iki utashobora kwamamaza ku isi hari business nyinshi ku isi nyinshi cyane ariko n'iki utashobora kwamamaza ikintu ushobora kwamamaza ubusambanyi ariko kwamamaza kondomu mu byo nayamamaza ko dufasha kwirinda ariko kuvuga gusambana nyine nka abakina porno nago nabyamamaza kuko ni ikintu kitari cyiza nicyo kintu cyonyine nakwamamaza ariko ibindi byose nabyamamaza ariko kondomu ni fresh kabisa ya ni fresh kuko ituma twirinda indwara zitandukanye zandurira hari ahantu so ukajya ariya kuri pochette ya kondomu y'abantu umeze fresh nari aya umeze fresh naribi naribi ni neza cyane uzi akazi reka tuzi noneho kuri movie zo byo bimeze gute industry ya movie umaze gukina movie zingahe maze gukina movie zigera muri eshanu hasohotse imwe izindi ziracyabitse industry ya movie imeze gute kuri wowe nziza kuko movie yo baguhemba bitewe biterwa nuko mwavuganye hari igihe muvugana kuri buri senti wenda urugero nka turi kuganira bagata banyishyura twaganira ahandi bakanyishyura ahandi gutyo byo nta muntu wigeze unyambura nakoranye n'umuntu mwiza cyane yarampembye anangira inama kuko filime yasohotse ni na filime ya mbere nakiriye nubwo nayo nyireba kamera bwa mbere nakiriye mbo ndi umwana so industry ya movie imeze neza yo nakibazo yo nakibazo ariko amafaranga n'ubundi ku isoko aba ari make ariko muragabana nyine mwunze ku kantu no ndabikunda kubera sinzi nyine like hari igihe biza yeah okay so kuri movie nk'umu actor cyangwa actress wa movie ni zihe sinu utashobora gukina de numva ko muri movie na sinu numva ntayo ntakina bitewe ko nuko hano mu Rwanda filime dukina zose bashobora gukina uri uryamanye n'umugabo ariko ni filime nawe urabizi cyangwa se n'abageze kuri seti barabizi haba hari abantu benshi nta bintu biba birenze
muba muryamye aho ngaho bakabashutinga mukajya mu bindi hari n'igihe uburyamaye na ako wawe kandi mugakinana ngiye numva ko filime nta role nimwe nta kintu usibye birana kubwembere Je suis un peu plus jeune. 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 Ko kanya niyo mpamvu ushobora kuba nakina ndi ndaya umujura umukimuga umukire umukene umuhanzi umunyamakuru byose nabikina bitewe narure mama bitewe nuko nje nabyize ubu ngo bakubwiye ngo gerageza basi acting nk'indaya kuno zijya zivuga nk'amasegonda 5 cyangwa umunota wehe kuko harakazi baje kugwereza ko gukina iyo movie iyo ro yo kubindaya ndaya zivuga gute oh god Narindi mu kazi ndi urimo guseka kandi ivuga nk'umuntu uri gukina ko ntabishobora cyetse ubwo abanza kunyigisha gutyo nyine ari watangiye neza ehe oh no back to raw ari ku ngira kandi bas ngira kandi ako ngako nago nagashobora back to kubera iki movie yakunaniye akazi bakakwimye bakubwira ngo isubire mu rugo kandi ari ibihumbi magana abiri by'amadolari. Oh my god. No. Jesus. No, ntago nari. Nje tutatangiye twakinga. Amafaranga sinayaguhaye. No, na. Wambabari ukama agapanaro kanje nkitahira. Agapanaro. Ubwo sibyo ni ibiki? Wayamaye? Ntayaguhaye. Kamera zirise. Ninjoro sinayaguhaye 30,000. Mirongo itatu sibwo wayamaye kugira ngo turyamaye cyangwa wayamaye kuko nakubyiniye neza byose byose ngese ngo urwiyumve 30 uyu mwaka abantu bafite ubyinira ngahe se ukeneye amahugurwa wowe banzemo amafaranga yanjye ngwipanare yawe acha black banzi yawe man wallahi siko mwabyibagiwe wabishoboye That's what's up. Okay. So imbogamizi kuri aka kazi ka movie biba bimeze gute? Imbogamizi hanze aha abanyarwanda nago turumva movie zacu ngo tuzikunde. Kandi ni tutazikunda twebwe ubwacu nk'abanyarwanda. Okay. Ahundi umuntu uzadufasha kuzikunda bitewe nuko njya mbona ingero nyinshi ko nge following aba Nigeria abanyamerika so Nigeria aho mafite n'abashuti kuko ntago baba hanze ntago ushobora kugira iterambere murumuna watagushyigikiye mukuru wawe cyangwa se undi muntu wese muva hamwe niyo mpamvu twebwe tudatera imbere kuko nago twikunda bitewe n'uko ndajya kureba filime yo muri Amerika Nigeria
nahandi ariko ntabanje kureba ya indi y'umwana wo mu rugo wenda akinamo na murumuna akabata buri ya wapi urasa kintu biki nyine ukabona na kintu kizima akora icyo nicyo kintu cyambere kizatuma tudatera imbere kandi turabizi natwe ku bushobozi bwacu ku mbaraga dufite niba hari ibyo babona tubura ni badutera inkunga babizane tubikore nago bizatunanira nkuko twize gukora biriya n'ibindi tuzabikora nge nkeka ko imbogamizi ari izo zo kudashyigikirana dushyigikiranye n'umuntu wo hanze yavuga ati abanyarwanda bakunda ibintu byabo gute twe tutabikunda abactrice bo mu Rwanda ukunda ni bande muri filime Asia ariko nkunda na Deje cyane na Nick Dipoz abactrice nkunda Asia na Deje Apolline boss wanjye na Young Grace kuko akina muri Estimate abakteri nkunda Nick Dipoz nkakunda Rwasapfuye nkakunda uriya Ngenzi nkakunda na Didier harya yitwa ndari muri filime ya Didier ndamukunda ko nkinjira muri filime bwa mbere twajyaga hanze mu gihe hari gukina abandi ndi bwinjire bavuga ngo action kambwira ati tugende umeze gutya bwa mbere ndamukunda yaranyigishije ndamushimira nice none reka tugaruke none mu video queen akazi ko mu video queen kameze gutya no mu Rwanda kameze neza cyane nagari cyane ariko nyine kameze neza urebye nka video queen umaze kujya mu ma video angahe yabande nk'umuntu wo mu video queen uzu yano mu Rwanda uzwi nka Stina the video queen mu Rwanda umaze kujya mu video angahe maze kujya muri video zirenga 10 ariko ndavugamo nkeya ko ni nyinshi nyine urabyumva kare nyinshi tubwirizo wibuka vuba zo nibuka ndibuka nagwa kwagirwa video wagiyemo bwa mbere wagawaga active na vapino nkajyamo nomo ya DJ Pius na Mucho hakajyamo n'indi hari n'izindi nyinshi ariko reka nkubwiye indi nkunda cyane n'abantu bateyeho comment cyane ya Aimé Briston yitwa Bimarije hari n'izindi nyinshi n'umuntu zo hanze nagiyemo zitarasohoka abahanzi se barishyura mu mavideo iyo wagiye kwactinga muri video muhanzi barishyura ntabwo bajya bambura hari abakwambura bitewe n'amafaranga menshi babakiye ntibabashe sinzi se baba bayabonye cyangwa se bakanayo kwima ariko baranambura video ihakwishyuye amafaranga menshi cyane ni iyihe ntitarasohoka ntabwo irasohoka bagukubise menshi kabisa norishe menshi cyane na nyuma bampandi yo kugushima yo kunshimira iyo video ni yande yitwa gute nibanga ariko ni ya Riderman nago mvuga izina yagukubise inoti z'ukuri nyinshi cyane za ntunga igihe kinini ni neza cyane so akazi kameze neza ni neza cyane reka tugaruke none no ku mbogamizi za videos nka video queen imbogamizi zigomba kubaho hano mu Rwanda cyangwa aho ariho hose mu kazi ako ariko kose imbogamizi muri videos ni izihe imbogamizi urugero Aimé Briston anabyumve nawe ntabwo yarangisha amafaranga yanjye yose kambimubwire yagombaga kumuha amadolari 150 yamaye amadolari 100 namaye 50 aburaho
kubera ko mba navunitse abari amajoro twamaze na amajoro atatu yanandukanyije na boyfriend wanjye rero namo amafaranga yanjye emema amafaranga yanjye rwose kubera ko naravunitse hashize igihe kinini ako namo amafaranga yanjye indirimbo ni nziza abantu barayikunze ariko ntago yitwa bimarire ya Aimé Bristow ya arakwambura dore nge yananyogoshesheje umusatsi wanjye shama amatentire rero namo amafaranga Aimé Bristow nishyura amafaranga y'umukobwa w'abandi abyumvishe nago ari byiza izindi mbogamizi imbogamizi ngende mvana nta zindi kuko ngiye nkunda akazi kanjye niyo wambwira ngo turakora nijoro ijoro ryose ndakora icyo gihe rya mama nkwa nijoro nkamenya ko ndi ngomba gukora ndumva nta zindi mbogamizi abandi banyishyuye neza Pius wayaguha mbere y'uko mukora ndamushimiye nawe cyane igihe Pius big up to yourself kwishyura abantu bakobwa ko baba bavunika cyane muri izo videos abandi mutishyura abakobwa ba video queens kandi muba mukeneye mu bishyura amafaranga yabo bakoreye akazi nibyo ngibyo gusa ufite umugabo mu boyfriend cyangwa fiancé oya nta boyfriend bitewe n'ayo ma video nge nta muhungu tumarana kabiri bigenda gute iyo bakubonye muri video urugero ngiye nkunda kujya no muri video z'inkundo akenshi sinzi niba azibabona ko nkundana ariko bakunda kumpamagara sitinari indirimbo imeze gutya y'urukundo ngo no wagitingemo ukundana nanjye ukundana n'uyu nzaba nkwitse nzaba nkusanzana ku kibuga uri gukina basket nyine ntabwo wabyumva ko ari akazi akenshi mbipfa n'abantu ku buryo maze gutandukana n'aba boyfriend bagera muri boyfriend bangahera bagera muri bane dupfa ikintu cya video birababaje cyane yana ihangane basi nakundi nakazi amaze gutandukana n'aba boyfriends bane kubera videos kujya kwactinga muri video aba boyfriend bikaba ari nduru ihangane Stina nakundi nago nyine babifata nk'akazi kandi birababaza iyo watandukanye n'umu boyfriend birababaza kuko njye mfata icyemezo cyo gukundana n'umuhungu mukunda pe kuko ntabwo nshobora kukubwira ngo yego ntagukunda ariko nyine so uwa mbere mwatandukanye gute ku bijyanye n'izo video ubwa mbere nta nubwo twatandukanye noneho twatandukanye naraye shootinga hano yari video irimo abantu benshi yari ya Pius kuko ndi muri video z'ebyiri hari indi yakoranye n'umugande tuba turimo turabakobwa benshi yitwa Too Bad akambwira ngo turare shooting ijoro ryose wari uri kumwe n'abandi ndavuga ati nari ndi kumwe n'abandi bantu tuba turi mu kazi ntabwo yigeze abyumva nyine aho ati wapi gute warare shooting ibyo se bibaho wapi ntabwo bibaho nyine ahita azana n'izindi dosiye nyinshi bigasanga muratandukanye ariko video nyine banyarwanda akazi mwumve ko ari akazi ntabwo umuntu ugiye muri video aba agiye gukora sex kuko bari abahanzi bafite abagore bafite aba girlfriend ntuzabona umukobwa uri kwagitingana n'umuhungu ngo uvuge ngo ni umugabo we cyangwa ubone ngo umukobwa uri kwagitingana n'umuhungu uvuge ngo barakundana baba bari mu kazi n'akazi so wa mbere mwarekanye kubera video wa kabiri murarekana kubera video wa gatatu video wa kane kubera video byose biba bibabaje mu by'ukuri cyane ni ikibazo gikomeye none tubigenze gute kugira ngo iki kibazo cy'abahungu mukundana mujye murekana kubera video kizarangire dukore iki ni ukutuvuganira mukabivuga
mukavuga ko tuba turi mu kazi nkuko nabo bajya nimba ari umudije ajya kudija nijoro umukobwa akamukunda akamuzanira cyo kunywa nge nakundaye n'umudije nkaba nicaye hariya umukobwa akamukunda nkabona araje ngo aragurutse akaza akamusuhuza ngo nagukunze nangwa iki ugahita amuzanira nkabireba ako mba mbibona ko ari mu kazi please nanjye nimunyumve mba ndi mu kazi ninabikora ntabwo yikanzu nambaye nzayambara ntabwo inkweto nzazambara nzahora ndi wa mukobwa usa nabi kandi nsa nabi ntabwo uzankunda ntabwo nzaba proud yawe rero nyumva ko wumve ko akazi nkora ari akazi kuko sinzabireka ntabwo nabireka nk'uko nawe ntakubuza gukora akazi ukora rero nyumva unyumve neza akazi nkora ngomba kugakora kandi nkagakomeza kandi ukankunda nanjye ufite umutima ugukunda so ubungubu na boyfriend ufite yamusinga kubera videos birababaje cyane abakurikirana na Freemax TV umukobwa arababaje mu by'ukuri yabuze boyfriend kubera ku actinga mu ma video abandi bakanamwambura amafaranga nabo mubona ko ari ibintu bibabaje mu by'ukuri reka nimba ufite comment nimba ari cyo ushaka kumubwira ni commenting ariye down kuri Afrimax TV comment yari zirakenewe kugira ngo turebe icyo twamufasha nago ukeneye ko bagufasha abantu bantu barimo kureba Afrimax TV wabishobora no kubonamo boyfriend banya kuba ndabasabye mumfashe nyine ufasha bwanyu mwumvisha abanyarwanda n'ababyeyi k'ibyo dukora ari akazi nibyo biduha ibyo kurya ibyo kunywa ibyo kwambara amavuta isabune ndetse bamwe muri twe turakodesha mutwumve neza mwumve ko ari akazi abafite amatsiko yo kumenya ko ari akazi mujye muza kuri seti murebe uburyo bakora amavidewo ntabwo baba ari abagabo bacu ntabwo ariko tuba tugiye kuryamana nabo tuba turi mu kazi nimubimenya muzafasha muzatinyura abakobwa batinye kujya muri video bafite impano zo kuba bakora ku kazi cyangwa se n'impano zo kuba baba abahanzi abakinnyi ba filime hari ababitinya kagatya nimbikora bazavuga ngo nanjye ndi nka wa wundi bavuze ntabwo ari ibintu bibi cyane Ni akazi nk'akandi. Kandi kubera iki batajya bavuga ngo bari abahanzi bakora video bakagukoresha abakobwa ko ari indaya. Ariko bari abakobwa bakitinze mu video bakavuga ko ari indaya. Ni atari kweri. Uzi ko ari byo? Navumbuye iki kintu. Bari abahanzi bakoresha bari abakobwa bose mu video ntabwo ari indaya. Ariko bari abakobwa bakoreshejwe muri video ni indaya. Ese ibyo ni sawa? Ese ufite tatuwaje zingahe? Mfite tatuwaje imwe y'inyenyeri 27. Izo nyenyeri 27 zisobanura iki? Zivuze urumuri kuri njye. Iyo tatuwaje iri hehe? Iri inyuma mu mugongo imurikira aho ntabona. Imurikira aho utabona. Kuko mu mugongo ntabwo mpabona. Turaza kwizuminga mu kanya kuri kamera za Afrimax TV. Ariko ko ariko kose Stina urakoze cyane. Nje next time zagushaka. Nanjye uzinucaka nzaboneka nagushaka nabari abantu bakurikira na Afrimax TV ubungubu bajya kugira inama y'ukuntu mwakundana ushobora no kubonamo umusheri uri serie ya tite mu video akakubwira ngo nta kibazo That's what's up, yes. Kubakurikira na Afrimax TV, my name is Back Tite. Turi kumwe na Stina no yatubwiye byinshi kubijyanye na n'abagabo bane bakundanye ariko nyuma baza kurekana ku mpamvu zo kuba agaragara mu mavideo y'abahanzi batandukanye ni ikibazo gikomeye cyane uko ariko kose reka tumufashe mu bitekerezo tumugire inama kugira ngo nawe amenye icyo agomba gukora abahanzi mwambura abakobwa mukinisha mu mavideo ni amakosa akomeye cyane buri munsi nzajya mbaraburiza kugeza umunsi muzabyumva namwe remember to subscribe kuri Afrimax TV until next time Stina urakoze cyane everybody murakoze cyane until next time ciao bye